banyamuryango bayuka bayobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu cyacu, members of the diplomatic corps, distinguished guests, rubyiruko batumirwa bahire, mwiriweho. Baho ntugipfuye ryabaye ijambo rya mbere benshi bumvise mu ijwi rihumuriza ry'inkotanyi. Ibuka riba ijambo riduha inshingano zikomeye zo kwibuka, kuko umuryango utibuka urazima. Uyu mwaka turibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Kubihuza no kuzirikana urugendo rw'imyaka 30 umuryango Ibuka umaze bifite inshingiro kandi rikomeye. Abacu bakomeze baruhukire mu mahoro. Umwanditsi Martin Gray mu gitabo cye yise Au nom de tous les miens yagize ati: être fidèle à ceux qui sont morts, c'est vivre comme ils auraient vécu. C'est les faire vivre en nous, c'est transmettre leur visage, leur voix, leur message aux autres. Ainsi, la vie des disparus germe sans fin. Mu rurimi rw'Ikinyarwanda ngenekereje bivuze ko kuzirikana no kwibuka abawe wabuze ni ukubaho ku bwawe no ku bwabo. Ni ukubiga ingiro, ni ukumbatira ubupfura n'ubwiza bwabo, tukabusiga abacu n'abandi, bityo bakabaho muri twe ubuzima butazima. Munyemerere rero nongere mbwire abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nti impore. Mwarakoze cyane kwemera kubaho kugira ngo batazima. Mwarakoze kwemera kugendana ibikomere, tugafatanya twese kubaka u Rwanda batabonye, abato bavukiramo bagakuriramo, bagakomeza u Rwanda rwunze ubumwe. Kuri uyu munsi tuzirikana imyaka 30 umuryango Ibuka umaze uvutse. Mumfashe dushimire by'umwihariko abagize uruhare mu ishingwa ry'uyu muryango n'indi miryango bafatanije urwo rugendo. Bagize ubutwari bwo gutangirira ku busa mu gihe cyari cyuzuyemo umwijima n'agahinda, bahitamo kubaka. Ndashimira kandi Abanyarwanda muri rusange bakomeje gufatanyiriza hamwe mu kuwoherekeza, bawuha ijwi n'imbaraga, bawushyigikira mu rugamba rukomeye rwo kurinda no gusigasira amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo atazigera yibagirana. Bavandimwe, u Rwanda rwagize ibyago. U Rwanda rwagushije ishyano. Ni akaga gakomeye kubona ko uyu nawo ari umurage tuzakomeza guhererekanya nk'igihugu, kandi nta n'undi twabisiganira. Kwibuka si igisebo, si n'ikamba. Dr. Damas yabivuze neza ko kwibuka ni amaburakindi, ubudaheranwa n'amaburakindi. Iyo haza kubaho umuntu ntidutereranywe, ubwo bugome bw'indengakamere ntabwo bwari kwimikwa, ubushyirwe mu bikorwa, kariya kageni bworeka imbaga y'Abanyarwanda barenga miliyoni bazize uko bavutse. Kubaho k'umuryango Ibuka gushingiye ku mateka ashaririye igihugu cyacu, ndetse byaje nk'igisubizo cy'amateka mabi u Rwanda rwanyuzemo. Ntibyari byoroshye kuva muri Jenoside ngo abantu bakomeze ubuzima uko bisanzwe, bagira icyizere cyo kubaho, gutera imbere no kureba ejo hazaza. Babyeyi, rubyiruko batumirwa bahire, iyi myaka 30
y'umuryango Ibuka igaragaza ubuzima bw'ikiragano cyo generation, ni igisekuru cyanyuze mu bihe bikomeye, cyatakaje imiryango, kigeze kwamburwa ubumuntu, gitakaza ubuzima, ndetse n'igisekuru cyakuriye mu gahinda gakomeye. Ariko kandi ni igisekuru cyafashe icyemezo gikomeye cyo kubaho. Nubwo jenoside yadushegeshe, ariko umutima w'u Rwanda n'abarwo nta cyawushyikira iyo turi kumwe dushyize hamwe. Banyamuryango bayibuka, uru rugendo ntabwo rwari inzira igororotse. Mwemeye gushinjagira ishavu mu gihe byari ngombwa, muratwaza. Muhumure, ntimukagire icyo mwikanga. Ikiguzi cy'ubudaheranwa mwatanze intagereranywa kandi nta n'uwanagishidikanyaho. Mwarakoze. Umwanditsi Muzehe Mugesera niwe wagize ati, nta bipimo byashobora gufasha umuntu kumva agahinda n'akababaro k'uwarokotse. Bisaba kubatega amatwi no kumva amarenga y'ubwo bubabare, rimwe na rimwe batavuze. Ni byinshi byiza twishimira uyu munsi byadufashije muri uru rugendo, ariko icyemezo cyo kubabarira cyo kirahebuje. Gutanga cyangwa kugira imbabazi ntabwo ari intege nke, ni imbaraga zikomeye z'umutima, n'ubutwari bwo kwanga, guhera ku ngoyi y'urwango ruhoraho rubyara inzika. Banyamuryango bayibuka, batumirwa bahire, imyaka 30 iha umuntu umusingi ukomeye wo kubaka ngo no kwagura intego yihaye. Nk'umuryango Ibuka rero, igihe ni iki cyo gutekereza imbogamizi zigihari zikavugutirwa umuti, ariko ni n'amahirwe arambye ari mu gihugu cyacu ndetse n'isi muri rusange. Banyamuryango bayibuka, kwirenga no kureba imbere mwagaragaje muri uru rugendo bikomeze biherekanwe no ku bazadukomokaho bose. Batumirwa bahire, rubyiruko ntituzirare. Kwibwira ko ubwo dufite amahoro n'umutekano wuzuye bihagije, ntitugire icyo dukora ngo tubirinde, kwaba ari ukwibeshya cyane. Turacyabona abagerageza guhakana no gukorera no kugoreka amateka. Nk'uko Smith yabivuze kare, lies travel half the road before truth puts boots on the ground. Rubyiruko bana bacu, nta na rimwe tuzigera twicuza amahitamo twakoze yo kubaka u Rwanda twifuza kandi rutubereye twese. Namwe aya mahitamo azakomeze kuba ayanyu. Urugamba ni urwacu, ni urwanyu. Amateka y'isi atwereka ko aho jenoside yabaye hose, umuryango mpuzamahanga wateshutse ku nshingano zawo zo kurinda ko jenoside ibaho. Ibi bitwigisha ko umutekano w'ukuri ugomba guturuka imbere muri twebwe n'igihugu cyacu. Tutabaye maso, ibyo twagezeho byasabye ikiguzi cy'ubuzima bw'abana b'u Rwanda, twakongera tukabibura mu gihe gito. Niyo mpamvu ntibizongera kubaho, never again, bidakwiye kuba imvugo gusa, ahubwo dukwiye kwifata nk'isezerano rihoraho. Kuri twebwe ubwacu, abacu twabuze, abadukomokaho, n'igihugu cyacu muri rusange. Munyemerere nongere mbasabe kwiyemeza no kwemera inshingano zo gukomeza gukunda, kubaka no kwimana u Rwanda. Abacu bagiye bababajwe, ubu bahozwa no kubona aho tugeze. Twabonye abavunyi, abarokotse jenoside bongeye kwiyubaka. Mbifurije rero gukomeza muri iyi minsi 100 twibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Abacu bakomeze baruhukire mu mahoro, twibuke twiyubaka.